Kristo akuzwe abavandimwe ku itariki ya cumi z'ukwezi kwa cumi na kumwe duhimbaza undi mutagatifu nawe ukomeye cyane muri Kiliziya Papa Leoni w'ikirangirire. Papa Leoni w'ikirangirire yayoboye Kiliziya mu bihe bikomeye cyane bya Kiliziya. Turabizi koko nta gihe cyoroshye na kimwe cyo kwamamaza ijambo ry'Imana, kandi buri bihe byose bigira imitwaro n'imisaraba yabyo. Kimwe n'umuntu yaravuga ati buri gihe bigihe byose bigira ibihoko byo mu byahishe bikagira n'imbaraga zabyo. Ariko igihe cya Papa Leoni wa mbere cyangwa se Leoni w'ikirangirire cyari igihe giteye ubwoba. Hari nawe ujya kubona ukuntu kiya gusa nk'icyacu turimo, aho ugira icyo ukora wenda akavuyo kari mu bintu byose, haba mu buyobozi bwo muri iyi si, aho usanga abantu ntatiye kunenywera ikigenga abantu basigaye bashaka kwigenga uko babonye, haba no mu buyobozi bwa Kiliziya, aho usanga abantu basigaye bavuka mu gitondo bakabashinze izindi ryabo, ukumbira ukaba kwarashize uretse atwari yashatse. Ibihe bya Papa Leoni wa mbere mu by'ukuri bisa nk'ibyacu. Ese byari bimeze bite icyo gihe? Turi mu kinyejana cya gatanu, kuko uyu mupapa yavutse muri 440, ina ku gihe nicyo gihe habereye papa. Noneho apa muri 461 yari akiri papa nyine, ariko ashoje urugamba rukomeye yishwe n'urw'ikirago mu rwego rwa politiki. Ubwo ngubwo ingoma y'abaromani yari iri gushwanyuka, ariko urabizi ingoma y'abaromani bwari uburaya bwose, igice cya Aziya n'igice kinini cya Afurika y'Amajyaruguru, mbese byari igihugu giteye ubwoba, irimo gushwanyuka mu rwego rwa politiki. Ubwo ngubwo niho hatangiye intambara z'abitwa Abafara, abitwa Abawizigoti, abitwa Abavandari, abitwa Abahunsi n'abitwa Burgonde. Ibyo ngibyo mu baza mu biza amateka, izo ntambara murazibuka nyine, bashaka kwirukana abitwa Abaromani. Ariko mu by'ukuri byari ibice byahoze ari ibice bya Roma, bitangiye kugenda byivumbagatanya bishaka guhirika rwose ingoma y'Abanyaroma. Mu ruhande rw'ubuyoboke, mu ruhande rwa Kiliziya, naho hari ngo Kiliziya iri mu bintu bisa nk'ishobora gutona yashwanyuka, nuko tugira Imana ho mutatifu akaba hari. Gute rero abantu hari imyigishize ebyiri zitandukanye zinavuguruzanya, abitwa monofizite n'abandi bemeraga ko Yezu ari Imana gusa, ko atari umuntu mu by'ukuri, ko ni Imana nyine, ni Imana itembera munsi, nta Imana ntishobora kwigira umuntu, ubu niko babyemeraga. N'abandi bakurikiraga bitwa Nestori nabo bakemera ko ahubwo noneho Yezu atari Imana, ahubwo ko ari umuntu, ariko akaba mu by'ukuri iby'Imana, kuba ni ijambo w'Imana byo batabyemera. Urumva rero hari intambara zikomeye, hari akavuyo mu bijyana n'umuyoborere y'isi, hari akavuyo mu bijyana n'imyemerere. Uyu mupapa wahoze ari umudiyakoni n'icyo gihe yatowe ahinduka papa, atangira urugamba rukomeye. Rero urugamba rumeze ruti, kumenya nacyo haratwibutsa natwe muri iki gihe turimo, kumenya ko Kiliziya ifite ubutumwa buri hejuru y'ubuyobozi bwo muri isi ubwo aribwo bwose. Ingoma z'isi zose zirahirima, mwavuga nyine tuvuga mu misa ngo ibihe bihora bisimburana iteka, ariko ijambo rya Kristo ryo ntabwo rihinduka. Iryo jambo rya Kristo uritwaye n'umuyobozi w'ubuyobozi bwa Kiliziya, iryo jambo rya Kristo rifite imbaraga, rifite ubushobozi. Iby'isi birahinduka, Kristo ntahinduka, kuko ari umwe, uko ibihora bisimburana nk'uko yabitubwiye. Haleluya. Iyo tunabisanga kandi mu gitabo nyine cyandi cy'Abaheburayi, ahatubwira ati Kristo ntahinduka, uko yarejo, uko ari uko n'uko azaba ubutaha, ahora ari wa wundi. Kiliziya imaze kumenya ko ifite ubwo butumwa buremereye burenze ku rugo bwo mu isi, bushobora kugurumana bigashyuha bikagira bite ko bizahirima bigahirimana n'ibyaha byose, ubwo Kiliziya yirinda kuba umucakara w'iyi si. Papa Leoni wa mbere niho ikintu yakoze, yahise avuga ati bakristo, interuro nziza cyane, bakristo mumenye agaciro kanyu, mumenye amaraso Kristo yabameneye, aho kugumya kuba abacakara mumenye ko ahubwo muri abagenga, mumenye ko muri abayobozi. Umukristo afite ububasha
ingoma zidashobora kugira kubera ko ari ububasha buhoraho iteka. Uyu mupapa rero amaze kubona iby'ingoma by'isi biri gushira ahitamo gukuza cyane cyane ubwo bubasha bukomoka kuri Kristo, agatinyuka ibihangange by'isi. Ikizwi cyane nuko yagiye gusanganira uwitwa Atira. Uyu nguyu yari umuyobozi ukomeye cyane wa bariya mubari abicanyi bari barimo bashwanyaguza ingoma y'Abanyaroma. Yiyemeza gufata umusaraba ashyira imbere abahereza n'amatara, agenda asanganira Atira uyu nguyu amubwira ati, ndagusabye rwose ntugire ikintu utwara abayoboke b'Imana. Ndagusabye rwose wigumya kwica abaturage ba Roma, uyu mugi nawe ukeneye kugira uburyo baho. Ati rero umukuru w'abahunzi, noneho uwo muntu uje amugana nta ntwaro afite, nta myambi, nta miheto, nta mafarasi, ntaki, ahubwo amanutse afite umusaraba gusa, yambaye nk'icyo cy'episkopi. Noneho nyamara ubwo Atira abantu bose batinyaga batubwaje aratumara aratuza, cyakora ntibyabujije ko Roma isahurwa, ariko nibura yabujije ko amabazilika manini y'i Roma, yaba iriya bazilika ya Petero Mutagatifu, yaba Yohani wiratara twahimbazaga ejo, yaba n'iya Paulo hanze y'umujyi, abantu bari bayahungiyemo buzuye, atuma abo bantu nta n'umwe ugirirwa nabi. Ahubwo noneho ikibazo cyakurikiyeho ni ukuvuga ngo aba bantu babitaga abavantara, kuko bari nk'ibikura nkota mu by'ukuri, umva baturutse mu bice cyane cyane by'uburayi bw'amajyaruguru. Avuga ati, aba bantu turabigisha ivanjili dute? Icyo nicyo kibazo yari afite. Aba bantu baje ari ibisarari bikura nkota? Aba bantu baje icyo baza ari ukwica gusa no gusahura? Turabigisha ivanjili dute? Icyo nicyo kibazo umuntu Imana agomba kwibaza. Aba bantu turabigisha ivanjili dute? Aba bantu turabakiza dute? Aba bantu turabumvisha dute ko nabo Imana ibakunda? Nibwo yaratangiye gahunda yo kubakira, gutegura abantu ho kubigisha, kubabatiza. Noneho abahoze ari abanyamisozi babitare barbare barangira ahubwo aribo bavuyemo, ndetse n'abami bakomeye b'abakristo ubwo turiuka ari abitwa ngo na bafra bakomotse ingoma z'Abafaransa nyine, ukuntu batangiye ari abami beza bakunda Imana kandi bayemera. Birashimishije rero mu gihe duhimbaza uyu mutagatifu w'igitangaza, kuko yaje no kuyobora ya konsili y'amankuru yabereye Karisedwane, yohereza abamuhagarariye kwemeza ko Kristo ari kamere Mana rwose, akaba na kamere muntu rwose, bikaba bikoze umupersona wa kabiri mu butatu butagatifu. Iyo nama yari imaze kubyemeza, bamwe bavuga ngo Yesu si Imana babavuyemo, abavuga ngo Yesu si umuntu wabavuyemo, noneho Yesu yinagaragara koko nyine nk'Imana yigize umuntu. Biratangaje rero ko mu gihe tuzirikana ubuhangange bw'uyu mupapa Leoni wa mbere, amasomo tubwirwa dusanga mu gitabo gitagatifu y'uno munsi rwose asanzwe abwira mbere na mbere abagenga b'iyi si. Isomo rya mbere ni mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa gatandatu rimwe kugeza kuri cumi na rimwe. Umva amwe mu magambo abwirwa abagenga b'iyi si. Bami rero nimwumve maze musobanukirwe, nimujijukirwe mwe abafite ububasha ku isi yose, nimutege amatwi mwebwe abatekesha imbaraga, maze mukiratana ubwinshi bw'ibihugu byanyu. Ububasha mufite mubukesha Nyagasani, ubutegetsi mukabuhabwa n'umusumba byose, ari nawe uzasuzuma ibikorwa byanyu agasesengura imigambi yanyu. Ati igihe mutazi aho nakomeza, Imana nyir'ububasha izabagwa gitumo ku buryo buteye ubwoba. Ati noneho akagumira avuga ati, nyamara Imana izasesengura ibikorwa byanyu, noneho ibagenere urubakwiye. Papa Leoni wa mbere amagambo nk'ayo ni nk'ayo yabwiraga Atira, amagambo nk'ayo ni nk'ayo yabwiye abandi bagenga b'isi. Ababwira ati, nyabune mumenye ko ubwo buyobozi n'imbaraga mufite bikomoka ku Mana, kandi nimureba nabi mbere na mbere ntumenye gushimira Imana ibyo yabahaye, muzagubwa gitumo
maze byose biyoyoke ndi ashobora gutekereza ko ingoma y'abaromani n'imbaraga zose yari ifite izajanjagurika igahinduka umuyonga kuvuga ngo ubutetsi bw'isi bwose burahita ahubwo umwana w'Imana ikimuranga no kurushaho kwizera urukundo rukomoka ku Mana kandi akabeshwaho no gushimira uko tubisanga muri ivanjili y'uno munsi abenshi mu bafite ubwo bugenga bw'isi ntago bazi gushimira Imana uko turi mu ivanjili ya Luka umutwa wa 17 guhera kuri 11 kugeza kuri 19 aho batubwira nyine ahabembe 10 Yesu yakijije umwe wegina akabari we uza gushimira Imana kuri uyu munsi rero ubwo turi kumwe na mutagatifu Leone w'ikirangire washoboye kunga kiliziya ebene roho mutagatifu koko wagakora ku buryo ayo macakubira adatsinda ukwemeranya kuri kugatambuka ubuyobe bugacibwa dusabire abagenga ba kiliziya bose duhereye kuri papa kugira ngo koko abajye bahora biyibutsa ko bafite ubuyobozi bafite imbaraga ziruta ubugenga bw'iyisi kuko abisi baremwe n'Imana noneho abagenga abayobora kiliziya bakaba bakorera iyo mana mu kuvuga ngo ububasha bafite buri hejuru rwose ububasha bw'isi ni mpamvu nta muntu wagombye kurarikira iby'isi bihita ahubwo rwose yagombye kurushaho kumva ko ububasha bw'Imana ari bwo budushoboza byose dusabire kandi n'abagenga b'iyisi n'ukuri bajye bahora biyibutsa ko ibyo barimo ari ubutumwa ari bituma kuyoboresha inkoni y'icyuma ahubwo yoboresha kwicisha bugufi kugira ngo Kristo agumye kwambazwa hari ubwo umuntu yibaza ati ariko se hajya dusabira bihagije abagenga b'iyisi uyu munsi dukora isengesho ryo kubasabira kandi Imana ibaha umugisha